SEKIBI we waramemukiye Mojo nago ndi kumwe nawe ya nanumbwa nabizi sao ndabyubahiriza none hore kananje ninjire fate baga tugende tudakereka none kugaruka shirika ari kurumba witeguye fo Ready? Wagira ngo warwaye ya ndwara y'abana bita gatembwe n'imbaraga tembwe byaba byakugendekerwa dore nagize amahirwe urumva mbahantu rwose nigira amahirwe mu masanga umukobwa aranyikundira haje gwana kuvye ko mba bamwe ngo bamubunga umungo umungagare ngusige ngurya amafiriti ngukubita umuceri hano urawanga wigira kagarara wigira kagara no kubiryo banza ntarigeze nkubwira inkuru kuni meze yageze bitse nuvuga ngo Florance wa mugore wanjye umwe wakera bavuga ko ari wakera kuya kubu yabonye undi mugabo ajya ayo makuru nayo nakubwiye undi mugabo nigeze irumva bihwihwisa nabone yaje ahangaha yaciye ibikubi bitenge atabyikoza ngo asigaye ngo ameze neza mbega ibintu naboneye ahangaha ari wowe uje unyereka ko wahindutse ngo wabaye boss nawaza ari ibyo ari ibyo mbwira rose uje yashatse umugabo urumva urabizi ko nta mfite ikibazo anjyaniwe anjyaniwe mushiki w'umugabo we arankunda byatari bimwe birenze ariko bimwe birenze ariko nkubwije ukuri Florance mbonana n'uwo mukobwa intambara ikavuka arampfuhira kubi nzi yakujyanye we akwita iki ntago wari ukiyibona ntago yari uki wari ukiri umugabo we oya kandi hari uburyo bwo kujijisha oya Florance yakujyanye kuko uri umugabo akwita iki anyita musaza we ubanga amakosa twakoze twakoreye Paul inayo yongeye gukora ageze kuri uwo mugabo ako icyo nshaka kugisha inama ni iki ku Florance akomeje kunisha umutwe kandi afite umugabo nari nigira amahirwe nkibonera umukobwa mwiza ufite n'amafaranga kuko ndabigenze uwo mukobwa mwiza uruta Florance n'ukuntu yakwirukanse wo kana kuvuza uramu wagira uramugore nawe mubabare mujye mugira n'impuhwe rwose wowe umugore ye yakwirukanse uyahoraga hangaha n'imyenda ya dewa dewa ngwi numfashe tumuhe umuti ave mu muhanda yasaze arakwirute none ubonye agatege utireka dambonye bizungereza uko yashatse undi mugabo noze gushaka undi mugabo mubwire ati va kuri umugabo tujyane namushyigikiye ko ashaka abagabo babiri se babiri gute se mugore ko ne ni 10 yabashaka ahubwo menya ngo sari he mubwire ngo va kuri uyu mugabo twe tujyane umuntu aje kugisha inama je umugira inama wajya ntago nge nakugira inama nkurohana none umuntu mwara nkwanye mumaranye gihe uze nkubwire ngo mure namuhitishijemo ibintu bibiri
areke dusubire mu buzima twahozemo kera twongere tubane arikuri ya mugabo yarabyanze ngo ese twago twasubira mu buzima bubi none se aranshaka iki kandi aho waruri niho hazima nakubye ko ndya neza ryama neza ibintu byose ni sawa kabisa urumva ariko ikibazo arampfuyira ambona no mukobwa bita peace intambara ikavuka yagupangiye se uko kareba handi ujya kuba wewe na ukaginuka wese wavuye muri urugo ikibazo n'uwo mukobwa n'uwo peace ntashaka ko mpava sibyo kandi mu byukuri buretse nkubwire ibyo nakoranye na Florance gukubita umuti se tumuzibye oya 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 azura shaka icyuje kunyishina kandi ujungisha inama ijyanye n'akazi ukagisha inama none ngo ngukorere iki ubwire icyo mba nta nama wamfasha usibye kumba bira biti byo uronye urashaka kungira nkuko wangize ubushize oya bira byararangi waje umeze nk'imbata uhita uyore ibikombe icyo naje kugisha inama ni iki ese Florance mufate tujye mu buzima twahozemo Florance mukatire burundu nje byancanze amusore we rero Florance nibyo pe nibyo pe Florance twararuhanye ducana mu bibazo bye ni nawe kuko wamfashije byinshi ariko nanone afise umureke sinda namubona sinzo kwasa William kandi pe William aramukunda birenze sibyo akunda Florence n'ose wabaretse nimba bikundane kandi ari we udashakundeka mufate rero pa ndukajoza kongaza na manzima yawe oya jada wa anava mash naha wako tadi jahugo chechara sasa n'ose washatu ndi wa gatatu ko numva rirwo wiyambitse avuna umuheto akupfa wambabariye kuko kuva kuri gereze urira kugera hano ragira ngo bigende bite kuambiye ko ifaturagera bigende bite mbabarira n'ukuri ko mbabarira ndabyumva kuberi mbabarira shiri mbabarira n'ukuri kandi nabikubwira kuberi njyewe koko ayo mbabarira n'ukuri mbabarira kuberi kinjiye mu kuguma ntabwo ndumva impamvu William yahisemo kumbeza ibyo usanga pumva wabaye intwari uriya musaza wamubabariye si byo gerageza nyine na William umubabarire mbajyana William n'umugome n'umugome we akufate ku ngufu azanyigire inshuti niba watugize imfubyi koko shyari mbabarira ni ukuri wirira mbabarira ni ukuri wirira nakubabaze mbabarira ntabwo ari wowe ni njye wakubabaza ni ukuri mbabarira Fofo! Flora! Florance! Ni iki mwabantu? Fofo! Florance! Wowe mbabarira Fofo mbabarira! Ibi ni iki mwabantu mwe? Fofo mbabarira! Fofo! Florance! Hei, wadudu bindabitira ndiwe! Florance! Francia, mon ami, tu l'agenda, nous sommes sur la caméra, je te l'ai goûté.
Florance pe. Florance tukivaye yarameze nk'umuntu udashaka kuvuga. Umva twanaguye amasaha ari kugenda. Tugeze mu nzira arambwiye ati mbabarira. Mbabarira tubaze twicara ahantu. Ndamubwiye basi tujye mu tujyana tuvaze ikintu ati hoya. Tujye mu rugo sati hoya. Ati ntabwo nshaka kujyana mbara meze gutya. Ese umeze gute ko mbona uri muzima twageze kuri be. Umugore yashwanyuka. Ararira. Nyuma yo kurira se araraba. Ati ubwenge. Ubwenge Florence nkubwiye n'uyu munsi uzi umuriro yari yaka Florence ameze nabi kandi sinzi ikintu cyo gukora ubu sinzi ibyo buriya mara ibitekerezo namubwiye basi ihangane utanambwiye ati ngiye nsubire ndebe buriya mu maso mbese ntabwo uri busubire kuba buriya busi ntabwo mbizi niyo isaha musize mu rugo yanze kurya ikintu na kimwe ari mu buriri ari kurira cyatumye mvuka kugira igihe navukiye ku ruhare n'iki imva nanjye urebuka amaso yanjye se nicaye kugira n'isaha n'inyago yaba byuka akajya gukora ibindi bintu bibi jomba uko byagenda kose agomba kumubera umukansira kuko njye ndibaza none se uwo musaza hari ibintu bibi yamubwiye se nyine wumve ko ibyo nari namubwiye byose wari yafashe nka joke yego yumvaga ko ari ibintu yavuga ati majana ikonsetsa umusaza atangiye kuvuga nye nabwiye umusaza mubwira ibintu byose uko byagenze nanjye ikintu umusaza pe yihangane kandi wumvire hano uzi ko yamuhaye n'imbabazi yamubabariye tuvayo yumva nameze nk'umuntu we ntabwo mbizi nabonanye ubwo yagira ngo nakomeye kuko njye naniwe kubyakira ibyabaye ubona niyo mpamvu yabiteye ni ukuba ari ibintu byinshi icyarimwe ni ukuba ari ibintu byinshi byose bimuguyeho umunsi umwe nawe ari wowe watubwenge biriya bintu byose bimubwiye kuko n'ubona atarabyakira none se nibura wigeze umenyesha buriya mukobwa Florance njyewe uhamagara buriya basi uhamagara pisi ukababwira yuko Florance ari nimero ya pisi ngira nyine ubu nanjye kukubwira nyine kugira ngo utagira ko nubona mu gitondo nagerageje telefone yawe niba utari bwabyuke numbaze ndagiye none ntabwo ndihana ngiye gutaha noneho ndebe ko ndi mu mwingiga tukamenya icyo turi gukora na nanjye ubwanjye ntabwo nyeze kuko niba atasubira kwa uriya muntu ntabwo mbe muhatira dushaka kumenya ikintu cyamuhinduye nibyo ataramenyereye ni ukuba wenda hari ikindi kintu cyihishe inyuma nuko wenda hari amakuru atari afite yamenye umva nanjye ubwanjye ntabyo nzi ko reka ngende nanjye ndumva ntameze neza ubu tuvugana ameze ate araryamye umva sinzi ko nakubwira nanjye ko ameze ararira gusa ijoro ryose yitse imitima nsubiriramo mbaze kuri none se ngo koko ngo gusubiramo ku ngingo yagufashe ku ngufu kirafo tubyihorere ariko rero nanone ari nawe wagiye kibazo ngo ntabwo wigeze kumbwira ko uriya muhungu ngo ese ntabwo yarapfuye ngo mujyana no ku gituro none amusanze ari muzima warivuga kineye bajije se yari yamubwiye none se uri se wabakuye mu nda uri se wabakuye mu nda cyangwa uri umubyeyi wabarezi ambwira ati ni njye nabibyariye ari babiri ati njye nabibyariye none se bajya bagusura kuri gereza nyine aramubwira ko atabasuye kuko nawe ntabwo ntabwo babiriya mu ntabwo basura se kubera yishe nyine nawe urabizi agenda yamukubwira ni nawe yicaye nyina wabo baramwangarira mbese ukamufata nk'uwo ubwo rero urumva ko tumwereke turaza gusa gufata umwanya wo kubiganira ahubwo ngira inama njyane Florance kwa muganga sekibi sekibi we warampemukiye narimbayo ntuje
n'umuryango wanje.